Radio Banda hafi yawe. Ikintu cya mbere ni amakuru. Amakuru y'ibyabire mu gihugu hirya no hino yose yose umuntu yumvise. Itunze radio ntumva amakuru. Yo kuri Radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri Radio Rwanda. Kusumbi ya diwa ikumariki. Ubuna kala diyo kanje kaba kumusegu. Iya makura jeze nzisaha ya ayo kujirango numbe. Aho abandi wa jeze. Mwese aho muri hose ndabasuhuje kandi nkomeze mbifurize ibihe byiza kuri mwese. Nitwa Ferdinand Uwimana, twinjiye muri gahunda y'amakuru wagezweho muri iri joro. Kuri uyu wa gatandatu, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yayoboye inama ya minisitiri yaganiriye ku ngingo zitandukanye zirimo n'icyorezo cya COVID-19 mu karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda, aho abagize koperative yitwa Imyumvire Myiza ihuje abarokotse Jenoside, abayigize mu ruhare ndetse n'abahoze mu bacengezi, baravuga ko inyigisho z'ubumwe n'ubwiyunge arizo zatumye bagera ku iterambere bafite ubu. Kuri iki cyumweru, Abafaransa bararamukira mu matora y'umukuru w'igihugu. Emmanuel Macron usanzwe uyobora icyo gihugu arahabwa amahirwe. Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Boris Johnson wo kuri uyu wa gatandatu yerekeje i Kiev muri Ukraine mu biganiro bigamije kugaragariza mugenzi we wa Ukraine Volodymyr Zelensky ko ashyigikiwe. Nk'uko bisanzwe kandi buri wa gatandatu mu makuru ya Radio Rwanda, tuba tubafitiye umutumirwa wa weekend muri iri joro. Twatumiye Dimitri Sisi Mukanyirigira, muramuzi cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Twitter. Ariko muri iri joro turibuze kuganira nawe ku bijyanye n'ubuhamya bwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, urugendo rwo kwiyubaka kugeza kuri uyu munota. Dimitri Kaze mu makuru ya Radio Rwanda. Urakoze cyane Ferdinand. Umeze ute? Urakomeye? Meze neza cyane, ndakomeye. Nibyo, komera kandi dukomeze twibuke tuniyubaka. Nawe ntekereza ko muri uru rugendo uhagazemo neza kwibuka uniyubaka? Ego, magaze neza, ndibuka nkiyubaka, nganafasha n'abandi kwibuka. Turaganira nawe byinshi bitandukanye muri urwo rugendo rwose, ariko by'umwihariko wananditse igitabo Do Not Accept to Die. Turi buze kuganira ibikubiyemo ndetse n'abanyarwanda badukurikiye kugira ngo bumve urugendo rwawe, kurokoka kwawe, ubuhamya bwawe mu by'ukuri bari buze kubyumva mu buryo burambuye. Umuntu ohereze n'ibitekerezo byanyu, turabinyuzamo amasoko bigenda bitugeraho mu kanya ni mu buryo burambuye. Tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS, andika Rwanda, usiga umwanya wandika ubutumwa, ubwohereze kuri 5574. Tubagezeho itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Kuwa gatandatu tariki ya 9 Mata 2022, inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateraniye kuwa 4 Werurwe 2022. Inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma no kuvugurura ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Izi ngamba zivuguruye zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose uhereye ku itariki ya 10 Mata 2022. Izindi ngamba zisanzweho zizakomeza gukurikizwa kandi zizongera kuvugururwa mu gihe cy'ukwezi kumwe hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Abanyarwanda n'abaturarwanda barasabwa kwikingiza byuzuye kugira ngo bemererwe kujya ahantu hahurira abantu benshi. Kwikingiza byuzuye bisobanura guhabwa inkingo ebyiri ndetse n'urwo gushimangira kubujuje ibisabwa nyuma y'amezi atatu umuntu ahawe urukingo rwa kabiri. Abaturage barongera gushishikarizwa kwipimisha kenshi kandi bakarushaho kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Harimo kwambara neza agapfukamunwa no gukaraba intoki kenshi. Abagenzi bose binjira mu gihugu bakoresheje ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 rapid test mu gihe cy'amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka.
abo bagenzi bagomba gupimwa bakigira ku kibuga cy'indege PCR test biyishyuriye. Abagenzi bose bava mu gihugu bakoresheje kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 rapid test cyangwa PCR test hakurikijwe igisabwa n'igihugu bagiyemo mu gihe cy'amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka. Abanyarwanda bose bava mu gihugu bagomba kuba barakingiwe COVID-19. Ingendo mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zizakomeza. Bisi zemerewe gutwara umubare w'abantu bose zagenewe gutwara. Amadirishya agomba kuba afunguye kugira ngo imodoka zinjire mu mwuka uhagije. Abatwara imodoka rusange zitwara abagenzi barasabwa gutwara gusa abikingije COVID-19. Abatazabyubahiriza bazafatirwa ibihano. Inama ya minisitiri yagejejweho ibikorwa biteganyijwe mu gihe cy'iminsi 100 yo kwibuka ku nshuro ya 28 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Inama ya minisitiri yamenyeshejwe ibi bikurikira uko ibiganiro by'igenamigambi rya leta ry'umwaka 2022-2023 byagenze. Gukodesha ubutaka bwa leta buri mu mutungo rusange wayo bugahabwa amasosiyete yitwa IHS na TRC kugira ngo abukoreshe mu rwego rw'ishoramari. Inama ya minisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira. Umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano hagati ya Repubulika y'u Rwanda n'ikigo mpuzamahanga gitsura amajyambere yerekeranye n'inguzanyo hamwe n'impano bigenewe umushinga wo guhangana na COVID-19 mu buryo bwihuse. Umushinga w'itegeko ngenga ryerekeye imicungire y'imari ya leta. Umushinga w'itegeko rishyiraho ikigo cya gisirikare cy'ubwishingizi ku ndwara MMI. Inama ya minisitiri yemeje amateka n'amabwiriza akurikira. Iteka rya perezida rigenga ibitaro bya gisirikare by'u Rwanda. Iteka rya minisitiri w'intebe rigena urwego rureberera urwego rushinzwe ubutasi ku mari. Iteka rya minisitiri w'intebe rigena imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo ikigo cy'ubuvuzi no kwigisha ku rwego rwa kaminuza cya Kigali CHUK n'icya Butare CHUB. Amabwiriza ya minisitiri w'intebe yagena imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo y'ibitaro by'indwara zo mu mutwe byandera n'ibitaro byunganira ibyigisha. Iteka rya minisitiri w'intebe rigena intego y'inshingano n'imbonerahamwe y'imyanya y'imirimo bya minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi. Iteka rya minisitiri w'intebe rivana ubutaka mu mutungo rusange wa leta rikabushyira mu mutungo bwite wayo. Iteka rya minisitiri ryemerera Kepler College gutangira gukora rikanayiha ubuzima gatozi. Inama minisitiri yemeje amateka akurikira ashyira mu bikorwa itegeko rigenga ubutaka. Iteka rya perezida rishyiraho igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze n'imitunganyirize by'ubutaka ku rwego rw'igihugu. Iteka rya minisitiri w'intebe rigena uburyo inzego za leta zikoresha ubutaka bwa leta. Iteka rya minisitiri w'intebe rigenga ababitsi b'inyandiko mpamo z'ubutaka. Iteka rya minisitiri ryerekeye iyandikishwa ry'ubutaka. Iteka rya minisitiri rigena uburyo ukwatisha ubutaka bikorwa. Iteka rya minisitiri rigena ubwoko bw'inzira zitangwa n'uburyo bikorwa. Iteka rya minisitiri rigena ibindi bikorwa remezo bigamije ubucuruzi. Iteka rya minisitiri rigenga komite z'ubutaka. Inama ya minisitiri yemeje ko abakurikira bahagararira ibihugu byabo mu Rwanda ku rwego rwa ambasaderi. Bwana Wang Zhuekun, ambasaderi wa Repubulika ya Rwanda y'Ubushinwa mu Rwanda afite icyicaro i Kigali. Bwana Daba de Belle Hunde, ambasaderi wa Repubulika yunze ubumwe iharanira demokarasi ya Ethiopia mu Rwanda afite icyicaro i Kigali. Bwana Jean Didier Mitima Bulinzi, ambasaderi wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mu Rwanda afite icyicaro i Kigali. Bagana Somelia Bawo Mbandikoe, ambasaderi wa Repubulika ya Chad mu Rwanda afite icyicaro i Brazzaville. Inama ya minisitiri yashyizeho abayobozi bakurikira muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane. Ambasaderi François Nkurikiyimfura, ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa. Bwana Igor Marara, ambasaderi w'u Rwanda muri leta ya Qatar.
mu bindi ministre muri presidansi ya Repubulika yamenyesheje inama y'ministre ko guhera ku itariki ya 3 kugeza ku ya 6 Gicurasi 2022 Rwanda ruzakira inama 12 y'abakuri inzego zo mu karere zishinzwe gukumira no kurwanya ruswa mu bihugu bigize umuryango wa Commonwealth Africa. Ministri w'ibikorwa remezo yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko guhera ku itariki ya 17 kugeza ku ya 19 Gicurasi 2022 Rwanda ruzakira inama mpuzamahanga y'ihuriro riharanira kugeza ingufu zirambye kuri bose. Bikorewe I Kigali kwa 9/2022 Ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente niwe washyize umukono kuri iri tangazo. Mu yandi makuru, Presidansi ya Repubulika ya Kongo yatangaje ko kuva ku itariki ya 11 kugeza ku ya 13 z'ukwezi kwa 4, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame azagira uruzinduko rw'akazi I Brazzaville muri Repubulika ya Kongo ku butumire bwa mugenzi we Denis Sassou Nguesso. Ni uruzinduko ngo rushimangira ubucuti bw'imbitse hagati y'abakuru b'ibihugu byombi ndetse cyane cyane ku mibanire myiza y'ubufatanye isanzwe hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Kongo. Presidansi ya Repubulika ya Kongo yavuze ko uruzinduko rwa Perezida Paul Kagame ruzarangwa n'ibiganiro hagati y'abakuru b'ibihugu byombi, ubutumwa zageza ku Nteko Ishinga Amategeko ya Kongo muri Kongere yayo ndetse n'isinywa ry'amasezerano y'ubufatanye mu nzego zitandukanye. Bisobanurwa ko umubano mu bya diplomasi hagati ya Repubulika ya Kongo na Repubulika y'u Rwanda watangiye ku itariki ya 17 Kanama mu 1982. Twibuke genocide yakorewe abatutsi. Twibuke twiyubaka. Ibuka, ibuka, n'utibagiwe na gato. Ku bijyanye no kwibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi tariki ya 9/5 mu 1994 genocide yagendaga ifata indi ntera mu mugambi wa leta y'abicanyi yo gutsemba abatutsi hirya no hino mu gihugu. Kwizera John Patrick yakusangije bimwe mu byaranze iyi tariki. Hinjiyemo abajepe n'abapolisi nibo baje kurasa mu kiliziya, bararasa barasa padiri amaze kwigisha, bararasa mu hariya. Tariki ya 9/5 1994 interahamwe n'abasirikare barindaga Habyarimana bishe abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi Gatolika Gikondo mu mujyi wa Kigali bageraga kuri 500. Nyaminani Filipo umwe barokokeje Jenoside yakorewe abatutsi I Gikondo yibuka uburyo abatutsi bari bahungiye kuri kiliziya ya Gikondo bishwe mu buryo bw'agashinyaguro. Iyi tariki ya 9 rero yabaye imperuka ku batutsi bari bahungiye hano I Gikondo. Padiri wari uhari yaramaze kubasengera mu gitondo nka 3, barabasohora barasa muri parafu ya kiliziya babashyira hanze ku muryango. Kuko maze kumarasa padiri wari uhari yituye hasi, baratangira nyine barasohoka, abajepe nibo baje kurasa n'abapolisi. Ariko intera hamwe zari zizengurutse uru rukuta, uru rupangu rwose kubona hano rwo kwa padiri. Ubwo rero bamaze kurasa hejuru batiye abantu ubwoba baragwa, abandi bibwira ko bagiye kubarasa ariko ntawe barashe, baravuze ngo twe gupfusha amasasu busa. Intera hamwe rero zarinjiye na ya mipanga zari zifite na ntamunganyo z'umwanzi n'amahiri, baduka mu bantu barabatemagura, baragiye bazana esansi batwikana ya mirambo. Niyo mpamvu dufite amasandugu menshi ari mu ivi ry'imibiri y'abantu udashobora kubara ngo bamenye, tuvuga 500 ariko bararenga. Kuko ku itariki 9 bigeze nimugoroba bazanye imodoka za minitrapi ziraza zirabapakira, n'ubu ntituzaho babataye. Inkotanyi zimaze gufata umusozi wa Rebero nibwo bari bataricwa I Gikondo bongiye kugira ikizere cyo kubaho. Inkotanyi zimaze gufata Rebero zamanutse zishaka aho abantu bari, zigena zishaka ahantu abantu bari, zikomanga bagiye bashakisha bakumva aho abantu bari bagakomanga, bagiye badusohora aho twabagatwihisha. Nuko nguko badutwaye, bamwe babajyana ibyumba, abandi bagenda babacumbikira za Kabuga babacishije kuri za Rebero. Habaye urugamba rukomeye, bakoze ibintu bikomeye, nibo batumye no umunsi tubaho. Bamwe bagiye babahetse, abandi bakajya bagenda babacumbikira mu nzira bakagenda bakagaruka.
nibo batumye tubaho n'uyu munsi. Tariki ya 9 mata nibwo abafaransa batangije igikorwa bise Operation Amaris cyari kigamije gucyura abafaransa n'abanyamahanga bari mu Rwanda. Uwo munsi kandi ni nabwo abasirikare ba leta batwitse abatutsi bari bahungiye mu mudugudu wa Nyakabanda ya kabiri munsi ya Hotel Bauba I Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Ikinyamakuru cyo mu Bufaransa Liberation nicyo cya mbere cyise ubu bwicanyi genocide mu nyandiko yanditswe n'umunyamakuru Philippe Sepi wari mu Rwanda igihe cya genocide. Inararibonye muri politiki akaba no mu kanama ngishwanama k'inararibonye Boniface Rucago avuga ko inkotanyi arizo zashoboye guhagarika genocide yakorewe abatutsi. Mu by'ukuri ubutwari bw'inkotanyi bwarantangaje cyane kuko zararwanye ku buryo bukomeye kandi zirwana n'ingabo z'igihugu zari zifite ubushobozi bwinshi buhagije, ariko zirahatana zihagarika zitsinda leta y'abatabazi, zihagarika genocide, noneho zitangaza ihumure mu bana b'u Rwanda, ihumure ku banyarwanda bose, atari ihumure ku batsinze, ahubwo ihumure ku banyarwanda bose. Nongera ku gutangazwa kandi no gushimishwa n'ukuntu zashyizeho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, zitarebye amoko, zitarebye uturere, zishyiraho leta y'abanyarwanda ibereye abanyarwanda bose. Nyuma y'itariki ya 9 mata ubwicanyi bwibasiye abatutsi bwarakomeje hirya no hino mu gihugu. Tariki ya 9 kandi inibukirwaho ko hari abatutsi benshi biciwe mu nsengero na za kiliziya mu gihe bibwiraga ko bashoboraga kuharokokera. Kwizera John Patrick, Kigali. Urakoze cyane Kwizera John Patrick. Abarokotse genocide yakorewe abatutsi mu turere twa Gakenke na Nyabihubu baravuga ko inkuta ntangabutumwa za genocide zizwi nka monima zifite akamaro mu rwego rwo gusigasira amateka ya genocide kugira ngo abato bayamenye. Robert Byiringiro. Ko nashoboye kuharokokera nari ndi kumwe n'abagenzi banjye. Bigirimana Innocent w'imyaka 39 warutuye mu cyahoze ari komine Giciye ari muri bake bashoboye kurokokera ku mugezi wa Mukungwa warushywemo abatutsi mu gihe cya genocide. Avuga ko umuryango we w'abantu batanu bose watikiriye muri uyu mugezi bishwe n'interahamwe zikabajugunya muri uyu mugezi. Mu gihe twambukaga interahamwe zavunga n'izamugunga ziradutangira, kubera ko twari abasore bamwe babasha n'abagabo bamwe babasha kwirukanka barabacika, ariko bashiki bacu ba data abavandimwe benshi basigaye muri uyu mugezi mubona. Impinja z'abajyaga bazizunguza bakazikubita ku rutare zigahita zuma zibakamanuka mu ruzi. Nuramuce ashatse koga, kubera yuko bamwe bari bazi koga, intera hamwe zigahagarara ku nkengero zikabatera ibisongo. Mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu 1994, uyu mugezi wa Mukungwa ufite amateka yuko wajugunywemo abatutsi bishwe abandi bakajugunywamo ari bazima. Mujawayezu Jantari, umubyeyi w'imyaka 48 nawe warokokeye ku mugezi wa Mukungwa, avuga ko musaza we yahiciwe n'interahamwe barimo bahunga. Ashimangira ko kuba harubatswe urukuta ntangabutumwa hari gisubiza agaciro ababo bahiciwe. Barabazanaga bavanye muri vunga bakabicira hangaha. Ubwo noneho rero nibuka ko hari uwo bishwe witwa Mukamfizi n'abana be batwararokotse genocide, kandi bakaba barashyizeho kiriya kimenyetso cyo kugira ngo bibuke abishwe muri genocide. Twe turabyishimira cyane, tukumva ari byiza kuko bituma amateka atibagirana. Kuri uyu mugezi wa Mukungwa hubatsweho urukuta ntangabutumwa ruzwi nka monima rwanditsweho amazina y'abarenga 200 bahiciwe. Gusa abarokotse genocide yakorewe abatutsi ntibazibagirwa ubwicanyi bwabiriye muri Nyaruhonga mu cyahoze ari komine ya Nkuri, ubu ni mu murenge wa Mukamira, ahari ubuvumo bureshya na metero 180 z'ubutambike bwiciwemo abatutsi bakazanwa n'interahamwe ubundi bakabajugunyamo ari bazima bakicishwa amabuye. Aho Nyaruhonga naho hubatswe urukuta ntangabutumwa cyangwa se monima mu rwego rwo kubungabunga amateka y'abatutsi bahagoye.
abafite ababo bahiciwe bishimira ko ubuyobozi bwakoze ibishoboka byose mu kubungabunga ayo mateka. Amateka y'ikubungabungwa cyane kuko aha kuri Nyarugunga niho habaye igerageza rikomeye cyane abantu ba mbere baguye hano kuri Nyarugunga. Twe duhangayitse birumvikana turimo tugenda dusaza twibazaga ko tushobora gusaza abana bacu n'abandi badukomokaho n'abanyarwanda bato by'umwihariko bakazabura amateka ariko turashimira leta yacu. Muri Nyarugunga hamaze kubonekamo imibiri 137 ariko haracyashakishwa n'abandi. Mu karere ka Nyabihu ahubatse ibiro by'akarere hahoze ari komine Nkuri naho hashyizwe urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rugizwe n'urukuta nangabutumwa rwashyizweho amazina y'abarenga 120 bahiciwe kuko mu gihe cya Jenoside hari harashyizwe bariyeri n'interahamwe. Perezida wa Ibuka mu karere ka Nyabihu Juru Anastasi avuga ko inkuta nangabutumwa zashyizwe ahantu hatandukanye nk'urwibutso rwa Jenoside ari igisubizo mu gukomeza kubungabunga ayo mateka. Avuga kuri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yahagaritse Jenoside n'ingabo zari za FPR Inkotanyi hanyuma igatekereza ko abacu bagomba gushyingurwa mu cyubahiro, nyuma yaho bagatekereza inzibutso akongera gutekerezwa izimonimo. Ni mu rwego rwo kubungabunga aya mateka kugira ngo atazibagirana. Abaturage baturiye ahubatswe inzibutso za Jenoside yakorewe Abatutsi barasabwa kugira uruhare mu kuzibungabunga nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu wungirije ushinzwe imirimo myiza y'abaturage Simenzwe Pascal. Ni ukurushaho kubungabunga inzibutso ndetse na monima. Ikindi twasaba ni ukugira ngo ahantu hose kigaragara imibiri hanze rwose dusaba abaturage bayitugaragarize tuyishyingure mu cyubahiro. Umukozi wa Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu ushinzwe kwibuka no kubungabunga ibimenyetso bya Jenoside yakorewe Abatutsi Muhoza Marite arasobanura itandukaniro riri hagati ya monima ndetse n'inzibutso zishyinguyemo imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi akenshi ruba rushyinguyemo imibiri yabaze Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse hari n'ibindi bimenyetso bitandukanye bijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma ikijyanye n'ikimenyetso, ikimenyetso cyo gishyirwa cyane cyane ku bigo bya leta, ku bigo by'abikorera, kikagaragaza amateka n'amazina y'abantu baguye cyangwa se bakoreraga aho hantu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ni ryo tandukaniro rihari. Mu by'ukuri hari itegeko rihana ingengabitekerezo ya Jenoside rikubiyemo rundi ibindi bintu bitandukanye, hari ukwangiza urwibutso, hari ukuburisha ibimenyetso. Muri izo ngingo rero nizo zihana. Inama tujyanye inama ya buri munsi nka Minisitiri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ni uko abantu bakomeza kubungabunga ibimenyetso bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kugeza ubu mu karere ka Nyabihu hubatswe monima 5 za Jenoside yakorewe Abatutsi zuzuye zitwaye asaga miliyoni 48 z'amafaranga y'u Rwanda. Robert Byiringiro, Radio Rwanda mu karere ka Nyabihu. Urakoze cyane. Tuve Nyabihu tujye mu ngororero. Hari koperative yitwa Imyumvire Myiza ihuje abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, abayigizemo uruhare ndetse n'abahoze mu bacengezi. Abo bavuga ko inyigisho z'ubumwe n'ubwiyunge arizo zatumye bagera ku iterambere bafite ubu. Kuri ubu bakora ibikorwa bitandukanye birimo ubuhinzi bwa kawa ndetse n'ubworozi bw'amafi. Dedasi Nibizi yarabasuye. Mu gishanga cya Bwafu mu murenge wa Ngororero, abanyamuryango ba koperative Imyumvire Myiza bari kugaburira amafi mato ari mu byuzi. Retired Major Ildefonse Nkezinkiko, umwe mu banyamuryango ba koperative yahoze mu ngabo za XFAR zitsinzwe yinjira mu bacengezi, nyuma aza kwitandukanya nabo. Akaba twaritandukanije n'abacengezi FDR ubu ye kumara hafi imyaka 2 ndi muri ritsinda. Aho bazambona ye Emmanuel we yakoze Jenoside ayifungirwa imyaka 10 ndetse anakora igihano cy'imirimo ifite igihugu akamaro cy'amezi 6. Ubu munsi ndashobora perezida wa Repubulika kuko icyaha twakoze cyari nka kamere, twari abo gupfa, twari abo kwicwa, rwose ntabwo twari ngombwa kubana n'abantu. Aba bombi bavuga ko babanje kugira ipfunwe ryo kwinjira mu ishyirahamwe ririmo abo bahemukiye. Gusa ngo inyigisho z'ubumwe n'ubwiyunge zarabatinyuye. Ifunwe icyo gihe twari turifite ngo twavuga twese abantu twiciye ko tuzahangana ko duhagararane, ariko hari umusirikare witwaga Binombe yaduhurije hamwe, tugaduhurira hamwe twese tubanza kubyina, abanza gutwigisha, dutoza imibereho, atwereka urukundo, atwereka ko tugomba kuba nabo twahemukiye, tubyishyira mu gusa imitima mibi tuwitangiye kururuka. Ubwo byaje kurangira noneho abantu tubaye bamwe, dutangira gushyingirana
nungu muhungu wanjye afite umukobwa uriya mu gice hariyo dore nguriya uriya uriya koperative ikintu yamfashije cyambere kibaho yampuje nabo nahimukiye icyo kibazo kiba kigiye ku ruhande icyakaye kuba duhurira ku murimo buri munsi nabyo birashimije kuko ubusabane dukora bugenda bwurutse imitima yacu onda kugira koperative imyumvire myiza tugeje kuri byinshi amazu yacu twariyubakiye dusana amazu ya bagenzi bacu nta kibazo tugifite muri koperative duhurira ku bikorwa byacu umunezero ni wose ntabwo twibona mu moko twibona mu biduhurije hano hamwe mu bijyanye no kwiteza imbere kandi biragaragara urabona nk'ibi byuzi byacu tuba dushyizeho umugambi umwe ku ruhande rw'abarokotse jenoside nabo bavuga ko urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge rwari inzira ikomeye ariko yashobotse kuko bageze ku rwego rwo kubasha kubana n'ababiciye ndetse bahuriza hamwe imbaraga mu bikorwa bibateza imbere Bizimungu Alphonse warokotse ni ba mwana wa Bazambonahe Emmanuel wagize uruhare muri jenoside kuko imiryango yombi yashyingiranye byatwaye igihe kirekire ariko buhoroboro ko byaje urumva ko nje naje muri bo ariko mvuga ko ari ntashobora kumvikana ariko ku buryo bw'imyumvire myiza yashatse kugira ngo tugere mu bumwe n'ubwiyunge urumva ko twagiye twigishanya buri muntu wese akajya cyane cyane nk'uriya wireza kemera icyaha yaraza agataka duhe akampa ubuhamya akajya imbere yanjye akanyumvisha ko yireza kemera icyaha kandi nkumva ko yivuye inyuma n'umutima wose ariko ku bwa rukundo rwinjiye mu banyarwanda twarashyingiranye uri kumva ubwo urumva ko tuhujije amaboko kandi tukagira igitekerezo cyiza kimwe noneho ku bw'amahirwe nanone duhurira muri koperative imyumvire myiza ubwo rero mu isanamitima n'ubumwe n'ubwiyunge urumva ko duhuza ibitekerezo kandi bikatunyura rikatunyura twese nk'abanyamuryango bikatunyura natwe naho na mu rugo tukumvamo mbese ko ubusabane ari bwose umusaruro w'umwe n'ubwiyunge ni wo washoboje ibi byiciro uko ari bitatu gushyira hamwe muhawe n'Imana Dorcas ni perezida wa koperative imyumvire myiza avuga ko intambwe bagezeho idashobora gusubira inyuma nicyo cyatumye tuyita imyumvire myiza kuko imyumvire yarahindutse twebwe icyo tureba turi abanyarwanda kandi icyo twumva intumbero yacu dufite niyo kwiteza imbere tukazamurana twese tukagira imibereho myiza bikagirira umumaro ingo zacu cyangwa se imiryango yacu n'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda koperative imyumvire myiza igizwe n'abanyamuryango 70 bahujwe n'ibikorwa bibateza imbere birimo ubworozi bw'amafi ndetse n'ubuhinzi bwa kawa intego yabo ni ugukomeza indi mishinga ibateza imbere nta usigaye inyuma Didas Niyibizi mu karere ka Ngororero urakoze cyane Didas uyu witwa Ndacyayisenga Jean-Claude yagize ati nk'urubyiruko dukwiye kumenya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo duharanire ko ibyabaye bitazongera kubaho ukundi kandi dukomeje gushimira ingabo zari zarapiye kuko nizo dukesha aya mahoro n'umutekano dufite yatabazo ubu ntaho tuba turi undi watanze igitekerezo ni uyu witwa Olivier Jure yagize ati dukunda amakuru Radio Rwanda mutugezaho gusa twibuke twiyubaka urishyurwa nawe yagize ati kwibuka abacu baze jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994 bifasha cyane mu kubaha agaciro kabakwiye kandi nk'urubyiruko tukigiraho amateka yaranze u Rwanda twimakaza gahunda ya Ndi Umunyarwanda twamagana amoko dushima leta y'ubumwe yatugobotse ubu nta kibazo dufite dufata akaruhuko gato tugaruke mu kanya Ubuyobozi n'abakozi ba Mua Insurance bifatanyije n'abanyarwanda bose mu kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Twibuke twiyubaka. Mutuze dukomeze tuganire. Rubyiruko rero mwumvise uko Jenoside yakorewe abatutsi yateguwe n'uko yashyizwe mu bikorwa. Mwe nk'imbaraga z'igihugu mukaba mugomba guharanira ko aya mateka ashariye twanyuzemo atazagaruka ukundi ndabona hari umanitse urutoki si ukubarogoya ariko mugenzi wanjye hanagize ikibazo gisa n'ihungabana abakorera bushake muri hano di nimwegere uwo muvandimwe turebe ko twamufasha nihagira abamfasha tumuvane muri aba bantu benshi tumujyane ahantu hatari urusaku ndabona tuje reka ahubwo mpamagara umujyanama w'ubuzima tugire inama y'icyo twakora
Alo, muraho neza mujyana. Muraho. Turi hano ku mudugudu mu biganiro ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi. None umwe mu bavandimwe bacu agaragaje ibimenyetso by'ihungabana. Mwamushyize ahantu hatuje. Yego. Mukomeze rero mu mube hafi. Mumuhumurize, mumuganirize, mumugarura muri bihe turimo. Hanyuma ibimenyetso nibikomeza, mumujyane ku kigo nderabuzima kibegereye. Murakoze cyane mujyana. Murakoze namwe. Muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 28 abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, hari abashobora kugaragaza ibimenyetso by'ihungabana. Abagize umuryango rero cyangwa babana nabo barasabwa kuba hafi y'abashobora kugira ikibazo cy'ihungabana, hibandwa cyane cyane ku bantu Jenoside yakorewe Abatutsi yasigiye ibikomere bikomeye. Tukabarinda guheranwa n'agahinda byose kandi tukabikora hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Mu gihe ibimenyetso bikomeje, tugomba kwihutira kumugeza ku kigo nderabuzima kitwegereye, bitakemuka tukiyambaza umurongo wa telefone utishyurwa ari w'114. Dukomeze kwibuka twiyubaka. Ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, ishami ry'ubuzima bwo mu mutwe ku bufatanye na UNICEF. Twibuke Jenoside yakorewe Abatutsi. Twibuke twiyubaka. Radio Rwanda mukomeje gutega amatwi, turi muri gahunda y'amakuru agezweho muri ijoro. Nkuko natangiye mbibabwira, tugiye kwakira Dimitri Sisi Mukanyirigira, niyo mutumirwa weekend muri amakuru agezweho muri ijoro. Tugiye kuganira nawe ku rugendo rwo kwiyubaka, ubuhamya bwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse naho ageze mu kwiyubaka mu gihe u Rwanda rwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi. Yananditse igitabo Do Not Accept to Die. Turaganira nawe ibikubiyemo ndetse n'uburyo yatekereje kucyandika. Dimitri Ikaze mu makuru ya Radio Rwanda none. Murakoze cyane Ferdinand. Dimitri Sisi Mukanyirigira ubundi ninde, ni muntu ki? Okay, urakoze. Dimitri Sisi Mukanyirigira ndi mu mama, mfite umugabo n'abana batanu, ntuye Gikondo ariko mvuka Kibagabaga. Naho Jenoside yakorewe Abatutsi yasanze mba. Turi kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi. Jenoside yabaye ufite imyaka ingahe Dimitri? Jenoside yabaye mfite imyaka 22. Nigaga mu wa gatandatu w'amashuri makuru kuri Ecole Sociale ku Karubanda Butare. Jenoside yabaye turi mu biruhuko bya Pasika nk'uko nk'uko wabyumvise, hanyuma ngira amahirwe nyine ndayirokoka. Ni inzira y'umusaraba, ni ibintu bitari byoroshye cyane, ariko nibyo gushimwa ko warokotse ukaba ukomeje no kwiyubaka. Tutubwire muri make wenda. Muri make nk'uko mubizi, buri muntu wese agize urugendo yakoze muri Jenoside yakorewe Abatutsi, dushima nyine ko umuntu yashoboye no kurokoka akaba abisangiza abandi. Nge rero muri icyo kiruhuko nyine ubuhamya bwanjye mbuhera ku itariki 6/4. Nari niriwe mu rugo, abavandimwe banjye nk'ibisanzwe bose bari abanyeshuri, turi mu biruhuko, twese twigaga muri interna. Urumva mu kiruhuko abantu baba bahuye bishimye, makuru ari menshi y'umuganira, mufite gahunda nyinshi, gusohoka, kubyina, kuririmba, ibintu byose. Ni rero mu rugo, hanyuma nabo bavandimwe banjye uwitwa Domina Mujawayezu nakurikiraga, nitwaga Damas Ndayisaba wankurikiraga, nibo twirira mu munsi, dutandukana ho masaha 8. Nuvuga cyo Kibagabaga z'amanywa, tuvana Kibagabaga, Domina agiye gusura abantu Indera, Damas agiye gukina umupira aho hariya i Remera hafi ya stade. Twahitaga muri centre, ni hariya i Remera hafi ya stade. Nanjye ngiye muri CHK, nari ngiye gusura mukuru wanjye wundi witwaga Dansira wari urwariye muri CHK ari mu bitaro, kuko nari mfite gahunda ku itariki 7 kujya ku Kibuye. Hari mushuti wanjye witwa Delphine wari utuye ku Kibuye, twiganaga, twari twarapanze ku itariki
zirindwi tuzahura sigaye cyumuri kimwe ngo dutangire twongere twige dutegure ibizamini bya fin byo kurangiza mbese amashuri yisumbuye. Ubwo navuze nabwo nagenda namusuye kandi yarwaye reka mbanze ngiye musure nze gutahanze niko njya ku kibuye. Kera kujya mu ntara byabaga ari urugendo rukomeye gutega bisi ukayimaramo nk'umunsi wose dokuntu wabaga ugiye nyine wabaga ari urugendo rukomeye. Tumaze rero gutandukana twavanye mu rugo turagenda n'amaguru n'amodoka zabagaho dutandukanira muri centre Remera domina Gindera gusura uwo muryango ni naho yaguye. Damasi we ajya umupira nanjye nkomeza njya muri Seashka. Icyo gihe nageze ku Giporoso ngiye gutega nari mfite umuhungu twakundanaga nari mfite inshuti Sheri wanjye mucaho nawe yabaga i Remera mucaho turabanza nawe turasangira aramperekeza tujya gutega. Tugeze muri gare yabaga ari ku Giporoso hari ari sitasiyo ubu ngubu bisi turayibura kugeza nka saa kumi n'imwe bisi wapi sitwayibona. Niho ntangira kwibaza kugira ngo kandi muri cya gihe byari ibihe bibi abantu bashyiraho za bariyeri uko bishakiye hari abanyarugomo mu nguni zose z'umujyi ntangira kwibaza ko nshaka kuba ntakigiye Seashka ahubwo ngiye kwitahira kugira ngo ntaza kugwa muri utwo duce tw'interahamwe. Mu gihe tubiteganya rero ko tugiye kubivamo nkitahira nkasubira Kibagabaga hahita haza umugabo wari inshuti yacu yitwa Dominique afite imodoka yakoraga muri ambasade y'Abasuwisi ari kumwe na fiance we. Noneho baradusuhuza bari bafite ubukwe iyo weekend yakurikiragaho baradusuhuza mbabwira uko bimeze ahita ntwara avuga ati okay ntakibazo nta kibazo n'undi ngiye mu mujyi reka tukujyane. Baranjyana nyine njya muri Seashka sheri wanjye nawe asubira aho yabaga ku ishuri. Noneho ngeze muri Seashka nyine ndabasura kanseri umeze ute byose. Noneho umugabo we yari yaharaye ahita ansaba ati reka mbabarira ntahe wowe uhagume mbabarira ntahe wowe uhagume ndarushye ndazinduka n'undi gahunda zawe ntizizapfa nzaza kongera dusimburane. Arataha nyine ndemera ngiye murahira muri Seashka arataha ajya Kimironko niho bamutsinze bamuciye hoteli cy'umunani. Noneho ngewe nuko nisanze muri Seashka ngiye na mukuru wanjye mu rwaje. Muri iryo joro nanone umuntu aza kudusura wari inshuti yacu wari umujandarume abantu Kacyiru ari umupasiteri ari umuntu yaba pasiteri purito rw'abajandarume bagiraga bawumuniye muri buri torero. Akaba yari afite fiance be twiganaga niyo mpamvu yari yaje kunsura. Noneho bahita badusezerera bati kuko badusezereye mureze mbatware dusubira mu modoka ye n'ubundi tuzi ko dutashye tanye dansira Kimironko niho aratuye kwa Mushimire nanjye akandepoza Kibagabaga agakomeza akajya i Kacyiru hano muri polisi kanjandarume. Nuko hanyuma tujya mu modoka rwose ibintu by'impapuro birarangira turagenda tugeze mu Kanogo baramuhamagara ku cyombo araparika avamo ajya kugisubiriza hanze agaruka mu modoka ahita yikata dusubiza mu mujyi ati ziranzira ntabwo zikigendwa habaye ibintu bikomeye cyane ariko ntiyabitubwira. Turavuga rero ntabwo twasubira muri Seashka kandi badusezereye ariko tukaba dufite umutante ku Muhima tujyane ku Muhima turareyo buke dutahe atujyanayo ku Muhima umutante wacu yaratuye hariya inyuma ya hafi ya Pakope ubu ngubu ni inyuma ya Statistique turarayo nyine ijoro rya nyuma nyine buri gihe ni nka rimwe ry'ibarura. Nuko niyo mpamvu jenoside yanjye yabereye mu mujyi ku Muhima mbere no muri Seashka irangirira muri Sainte Famille. Kubivuga ntabwo byoroshye sinzi n'amagambo yo kubivugamo kuko bivuga gakeya ariko mu gitabo nabishyizemo. Dimitri ubuhamye ni burebure cyane ni inzira wanyuzemo igoranye ariko no kwishimira ko wabashije kurokoka nabyo nibyo kwishimira cyane. Wanditse igitabo Do Not Accept to Die watekereje gute kucyandika? Ubwo nyine muri izo tuzi ukuntu nabyita muri uko kugerageza kubaho no kurokoka hari ahantu nageze numva ko ntagomba kongera gupfa. Hari ukuntu baba bakugerageje kenshi kukwica noneho ikintu kinzamo numva n'ijwi rwose ribimbwira ko ntazanapfa noneho nangira kwibaza aho ukuntu nzabaho. Najyaga mbibwira n'abantu ngeze muri Sainte Famille ngo nyuma yaho baje kwirukana abantu nyine
bati wa mukobwa wanze gupfa nawe naze inyenzi inkotanyi dusa ngenda mu ba mbere tujya Saint Famille nayo nabyo nibindi ariko nagiye Saint Famille already numva mbizi nyiye ko nazapfa kuri maze gusimbuka impfu nyinshi ndavuga ntabwo ngenge pfuye ahubwo nzabana nandi ku Kigali zaba yarasenyutse ibyo kintu rero narakigumanye nkajya numva ko ntazapfa noneho nkana bibwira nabandi ni ntabwo tugomba gupfa ntabwo tugomba gushira reka tuzabaho kandi tubeho neza noneho birenga genocide biza no mu buzima busanzwe biza muri kwa kuntu ufite nka moto tingiye ntabwo ngomba gupfa intego y'ubuzima ntabwo ngomba gupfa ngomba kubaho nkaberaho n'aba bose noneho impamvu nanditse kiriya gitabo kintu cya mbere cyanditse ntekereza abana banjye ntekereza generasiyo z'abana bashyashya ntekereza ko tugomba buri muntu azakitse ku cyumba cya genocide mba numva yakwandika kuko rero bigoye nagitangiye kera cyane hari n'abana mfite kiruta ngiye gukubaza ngo wagitangiye ryari nagitangiye kera ndibuka muri 2012 nari mfite manuscript yose ariko nka 2013 nkabitwika nkongera ni umwitozo ukomeye kubera ko ubumeze nkaho ubusa nkaho hari ikintu cyo kugushyiramo ko bazakwica imyaka yose y'ubuzima bwawe kikugumamo hari igihe rero umuntu abafite ingamba muri barwana nazo ese mbivugiye ese mbireke bisaba rero ubutwari bukomeye navuze reka noneho mbikore ndangije kubyara ariko abana barambaza ibibazo ku itariki 7 turasohoka nka rwara bakabibona kuki ibi bintu bigoye gutya tutagomba kubibwira abantu ko byagenze niyo gahunda rero navuze reka mbikemo noneho muri confinement covid turi mu rugo navuga noneho mbonye umwanya ngiye kubyandika mbivane mu dukaye twinshi noneho mbishyire ku mashini ntangire nuko byagenze rero mfata umwanzuro wo kwandikira abana banjye n'abandi bose bifuza kumenya amateka ya genocide n'ukuntu twagiye turokoka buri muntu wakize ku cyumba cya genocide ni igitabo ni amateka ni urwibutso ibintu byose bimuhuriyeho reka rero gake gake umuntu ajya afata ubutwari nyine nubwo bigoye ariko agira ibyo avuga agira ibyo yandika nuko ndakomeje guhora nandika uduce uduce ariko noneho muri 2023 mu kwa gatatu mfata icyemezo cyo kubyandika mbishyira ku rupapuro nshaka umuyedita nkajya nandika chapitre zimwe mu kinyarwanda nkumva ibyo bintu bitavugika mu cyongereza ibiri nkabishyira mu gifaransa nyuma mbihuriza hamwe nyine nkora ururimi rumwe kigaruka cyane cyane kuri iyo nzira y'umusaraba wanyuzemo cyangwa se kirakomeza kikageza no mu gihe cyo gukomeza urugendo rwo kwiyubaka kibanda ku buzima bwanjye muri rusange ariko kikavuga mbere ya genocide yakorewe abatutsi nkazanamo rwa rugwiro rwa rukundo kwa gutarama n'abavandimwe ku gasozi k'iwanyu n'imiryango minini cyane utagiraho urara utagiraho urya hose ari iwanyu hanyuma bikageza 1994 aho bikageza 1990 aho urugamba rw'igihugu rutangiye abantu batangiye kureba nk'aho mudasakitse yego bikageza noneho 1994 muri genocide ukabivuga byose uko byagenze noneho bigakomeza bikarengaho bikaza no mu buzima bwo kwiyubaka wiyubatse ute wabigenje ute mbese mekanizime nizi yakoresheje kugira ngo udaheranwa n'agahinda kugira ngo ukore cyane wige wubake ubu umugore wo mu rugo ubu umukozi mu kigo ukoramo urera abana ubane n'abandi nta kintu gihungabanye ibyo byose rero ni mbona ari ibintu byiza byo gusangiza abandi kugira ngo bamenye ko birashoboka nyuma y'urupfu ubuzima burakomeza noneho mu kwibuka kwawe imyaka 28 irashize urugendo rugeze urugendo rurakomeje dufite igihugu kidukunda dufite igihugu abantu bose bisanzura uburenganzira bwa buri wese bukubahirizwa ku buryo ari impamvu tunabigeraho dufite igihugu cyaturaze ubudaheranwa kuko iyo mvuze 94 undavuga santuru wawe ndakavuga 59 ni ukuvuga uwo muntu nawe aracyariho kandi aracyatwaza ntago rero ntago n'uruhererekane rw'ubudaheranwa kugira ngo twongere twiyubake twubake n'abadukomokaho amateka nk'uko bigaragaza abanyarwanda bamye ari bamwe basangira ariko bigera nyuma bacibwamo ibice bya moko babura ubumuntu genocide yakorewe abatutsi iraba iyo urebye ibyo bihafatiye ku buryo abanyarwanda bari bameze imbere ariko bakaza kujya muri genocide yakorewe abatutsi ni ibiki bikwiye gutanga nk'isomo mu by'ukuri mu kubaka ubumuntu mu bantu abantu bakumva yuko ari bamwe ikintu cya mbere bigomba kutwigisha ni ubumuntu nka principe ubumuntu nk'ihame
by'uko buri wese ari umuntu na mugenzi we bigahita bikuzana nyine mu nshingano zo kumwubaha kubaha ikiremwa muntu kubaha umuntu mwubahe uburenganzira bwe n'ikiremwa muntu muri rusange ucyubahirize noneho birenge n'ibyo tunabane abantu bagomba kubana bagomba gukundana bagomba gukorera hamwe n'imigani yacu yose y'ikinyarwanda nta yose indangagaciro z'ubunyarwanda zituzana mu kubana mu gukorera hamwe mu gukundana mu gufashanya iyo rero byose byabaye tukabona ko twese byaduhombeje nk'igihugu nka buri muryango nka buri muntu ku giti cye amasomo tuvana mu kugaruka nyine ku isoko y'ubuzima idusaba gukundana no kubana no gufashanya no gutezanya gukorera hamwe kugira ngo twese twiteze imbere nk'umuryango nk'umuntu ku giti cye no ku gihugu muri rusange iyo urebye nk'inzira y'umusaraba wanyuzemo nk'uko wayisobanuye noneho wareba muri iki gihe hirya no hino mu isi hakaba hari abantu bahakana jenoside yakorewe abatutsi bagapfobya jenoside bakayihakana nk'aho iyo urebye ibi bintu Dimitri wiyumva gute mu by'ukuri ikintu cya mbere niyumva nk'umunyamahirwe wo kubona ibyo byose hanyuma ikindi nkiyumva nk'umuntu ufite inshingano zo guharana ko bitongera kubaho bigahita binzana ari njye na bagenzi banjye n'abandi bose muri rusange ko tutagomba gutuma abantu bahakana cyangwa tukadupfobereza amateka hari akantu kari kanditse ku rwibutso kera ngo sinigeze imfubyi iyo umuntu akubwiye ngo nta jenoside yabaye mu Rwanda nta babyeyi ugira nta bavandimwe ugira nta bantu ufite barabishe bose n'umugabo uretse no gupfobya iyo jenoside aho yongeye kukwica hari umuntu bitewe ko tudafite intege zingana hari umuntu wabibwira kararapfuye kavuga ati ni gute ngewe banyiciye umugabo n'abana 12 nkaba nsigaye kanaka duturanye kavuga ati nta jenoside yabaye nibyo mwigize ni ukuvuga biduha responsabilite biduha dovuwari twese yo kurwanya ibyo bintu kuko nko kubizi muri mu mayetape ya jenoside nayo nyine irimo n'abapangaga jenoside n'abayikoze bari barapanze n'uburyo izahaganwa iyo rero tubatije umurindi cyangwa tutabarwanyije hari ukuntu tuba hari ukuntu uba nawe ubwawe uhakanye ibyakubayeho uhakanye ibyabaye kuri bagenzi bawe n'ibintu rero byo kurwana n'intambara tugomba kurwana n'urugamba pe usanga bakoresha abayihakana usanga bakoresha inzira zitandukanye yaba imbuga nkoranyambaga yaba amaradiyo n'ibindi bitangazamakuru n'indi miyoboro yose banyuza mu butumwa bwabo ariko nkawe uramenyerewe ku bijyanye n'imbuga nkoranyambaga cyane cyane twita ni gute ubona izi mbuga nkoranyambaga zari zikwiye kuba zikoreshwa nazo mu kurwana urugamba mu guhangana n'abo ngabo bahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi nibyo koko urabivuze urugamba rwacu ni hariya ruri ntabwo ari kujya kurwanira mu ishyamba cyangwa mu muhanda ariko ubu isi yabaye umudugudu niko tubyita ni ukuvuga ukora wandika ikintu kikaba kigeze ku bantu barenze 2,000,000 niyo mpamvu rero ariho honyine dufite muri iyi minsi ho kurwanyiriza abo bantu bahakana jenoside kandi nabo niho bakorera aho yicaye muri Malawi undi yicaye muri Australia bose bakumva ko bagomba gutera igitero ku Rwanda bavuga ko rutabonye jenoside natwe rero natwe tugomba guhora turwana nabo tubarwanya ariko noneho sitarategi ngiye muri twagombye gukoresha cyane cyane ni ugukoresha byonyine izo mbuga ntuzi utazikoresheje wahurira he nabyo ntiwanabimenya noneho tugashishikariza urubyiruko kuko rwo rufite n'ubwo bushobozi mu ikoranabuhanga n'iki kuba benshi kuri izo fronte kuko niho turi noneho ikindi tukiga amateka tukayiga tukajyanisha facts ntabwo uzagenda kuvuga ibintu by'ibigambo tu oya bereka imibare utirukumbere hejuru abantu 50 i Nyanza hari inzibutso 7 Nyamasheke 45 biri mu rwibutso aha noneho niba ufite amakuru iyo uyakoresheje nabo baratinya hari igihe rwose baza tukabakecekesha bakamara nk'ukundi kwezi batarongera ariko urumva biradusaba twese kubishyiramo umwete n'uruhare rwa buri wese cyane cyane urubyiruko kuko rwo ruri biraborohera ntabwo abantu tungana abangana nanjye no hejuru yanjye ntabwo babyumva neza ariko nabo bakora uko bashoboye kuri radiyo nk'iyi
mu biganire mu mudugudu hari buri wese afite uruhare yakora kandi akarukora neza kandi tukabigeraho uretse nyine ko bizatinda n'urugendo rurerure ko tuzahora nyine turwana nawo igitabo Do Not Accept to Die wamaze kucyandika cyari cyasohoka bigeze cyarasohotse cyasohotse ku tariki ya mbere z'ukwa kane uburyo turimo turategura kuzana ibitabo kubigurisha kubiha abantu ariko kuko umuntu twakoranye ni mu Budage biri mu nzira biza ariko kuri Amazon kirahari batangiye gusoma byanditse mu Cyongereza ariko tuzashyira no mu zindi ndimi nk'Ikinyarwanda kuko n'Igifaransa bakeneye kumenya ayo mateka yego Dimitri reka dusore zahangakiritse ndee niba hari ikindi we ntakubajije ya urakoze Ferdinand reka dusore zahangaka tuzakomeza gusa nagira ngo nihanganishe abantu bose bibuka bagizweho ingaruka na genocide cyane cyane kuri itariki abantu b'igikondo abantu ba Nyamirambo hari ahantu henshi bagiye bica abantu ku matariki atandukanye ariko ubwo nyine ni amahirwe ko ndi kuri mikoro kugira ngo mbihanganishe kandi mbabwire ko ntakongera kwemera gupfa duharanire gutera imbere duharanire kwirenga no kwiyubakamo icyizere cy'ubuzima buhoraho Dimitri komeza utwaze twibuke twiyubaka dushimire n'abadukurikiye bose n'abatwoherereje ubutumwa bose turabashimiye ukomeze ugire ibihe byiza urakoze cyane nawe Ferdinand reka tunarebe nabo batwandikiye hari yitwa niyo Mugenga Jacques agize ati uwo mutumirwa turamukunda cyane kandi namwe tubahoza ku mutima ndi watwandikiye n'uyu witwa Yohane wo cyatoya yagize ati ni kuri twese dukomeze kwibuka twiyubaka turemera abarokotse genocide yakora abatutsi tubabe hafi kandi Nyamasheke dukunda amakuru y'ukuri mutugezaho ibyo ni ibitekerezo Dimitri bari batwoherereje rero ko dusoza reka tubabwire muri make hanze y'u Rwanda ko kuri iki cyumweru abafaransa baramurikira mu matora y'umukuru w'igihugu Perezida Emmanuel Macron niwe uhabwa amahirwe kwegukana aya matora imbere ya Marine Le Pen ibikorwa byo kwemeza byo bikabyamaze kurangira ni mu gihe rero haba habuzi wegukana nibura 50% by'amajwi yasabwa hazabaho cyiciro cya kabiri kizaba ku itariki 24 z'uko kwezi kwa kane Perezida hariya mu gihugu cy'u France atorerwa manda y'imyaka 5 amatora y'abagize inteko ishinga amategeko yo ateganyijwe ku matariki ya 12-19 z'ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka ubwo ni nyuma y'amezi abiri habaye amatora y'umukuru w'igihugu ahandi havugwa amatora ni muri Gambia aho abaturage bitabiriye amatora y'abagize inteko ishinga amategeko yakozwe mu cyiciro kimwe abaturage bagomba gutora abadepite 53 hanyuma perezida wa Repubulika nawe ashyiraho abandi 5 bazaba barimo na perezida w'inteko ishinga amategeko ya Gambia gutora itegeko nshinga rishya niyo izaba ari inshingano y'ibanze y'abadepite bazaba batowe mu bindi ku mugabane w'Uburayi kiri kuvuga cyane intambara yo muri Ukraine kuri uyu gatandatu Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson yerekeje i Kiev mu murwa mukuru wa Ukraine aho yagiranye ibiganiro na Perezida w'icyo gihugu Volodymyr Zelensky ni mu rwego rwo kumugaragariza ko Uburayi bumushyigikiye muri uru rugamba arimo kurwanamo n'Uburusiya ni naha dusoreje amakuru yaragezweho muri iri joro dukomeze tubashimire aho muri hose kandi mukomeze kwitabira gahunda zose zateganyijwe muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi